Nikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza ukore na basiziranyije nababajije mu video y'ubushize ni ese murashaka ko nzabahereza video y'ibintu ushobora gukora niba ushaka kugira ngo umuntu wari inshuti yawe mu byukuri ahinduke umukunzi wawe uyu munsi rero mu byukuri nabateganyirije ibintu bitandatu ngiye kuganiraho ikintu cya gatandatu ni ikintu mu byukuri kiragufasha cyane mu gutuma uyu muntu ahinduka uba na cyane so ntugende rero utarangije video kugira ngo ubashe kumenya ibyo uvanga uraza gukoresha burya ntibyoroshye guhindura umuntu ngo agukunde ariko ibimenyetso ushobora kumwereka cyangwa se uburyo ushobora kumwitwararikaho nicyo kintu gishobora gutuma mu byukuri agira ayo matsiko cyangwa se yibaza ibintu byinshi ati uyu muntu ko mbona ibintu biri kugenda bihinduka byifatemo gute so uburyo uzitwararika kenshi nicyo kintu kizatuma amenya yuko hari ibintu ushaka kugira ngo umumenyeshe so ni byinshi cyane nigisha kuri channel skills ugomba gukoresha kugira ngo mu byukuri uze kwegukana umukunzi wawe ikintu ukwiye kumenya hangara nuko wamaze gukora akazi katoroshye cyane kuba warangije kumwegereza ukabona yuko muri inshuti zisanzwe mu byukuri ni umwe ku ijana ureba umuntu umufitiyeho gahunda ukibaza utesuriya muntu nzamugiraho gute bikakuvuna kuba wana na muganiriza ahangaha wibuke yuko warangije kumwiyegereza nk'inshuti magara kuba akwizera kuba yaramaze kuku ku creatinga ikintu cya emotional connection ikindi kuba mugendana ukumva ko wishimye ikindi kuba mugendana ukumva akubwira yuko mu byukuri ari safe nta kibazo na kimwe abafite iyo ari iruhande rwawe icyo ni ikintu kikwereka yuko mu byukuri warangije guhangana cyangwa se gukora cya kintu kiba gikomeye cyane cyo kuba washakisha ikintu cy'ubufriend bukomeye cyane so kuba wageze aho ngaho mu byukuri wihe amanota cyane ikintu cya mbere ahangaha gabanya kumwigaragariza kenshi igashoboka iki ni ikintu mu byukuri kiraza kugufasha cyane mu gutuma umuntu agira amatsiko yo kumenya ibintu uko bigenda bihinduka uburyo ari kunganiriza cyangwa uburyo yanyindikiraga cyangwa se uburyo namuhamagaraga ndi kumubwira ibintu byanjye nkabona ko kanya aramfashe kubera iki muri kano kanya ibintu birimo birahinduka muri makeya uratuma akreatinga ibintu byinshi mu mutwe byo kwibaza cyane kuri wowe wikini byiza cyane kuko birimo birakreatinga mystery ubusanzwe iyo ufite umuntu uri kwirukankaho cyane cyangwa se umukobwa setu n'abantu bumva yuko mu byukuri basa nkaho bashakwa you know uzi yufashe umwanya ugiye nko guhiga ikintu mu byukuri ntabwo ugenda kuko uzi neza uraza kukibona ahubwo ugenda ushakisha ahantu hose kugira ngo icyo kintu ukibone urugero kuko ukifuza cyane so n'umukobwa rero muri ubwo buryo niko biba bimeze abanyumva yuko akenewe yuko hagira umuntu mu by'ukuri umucesinga arebe niba amugeraho byamuvuneza ahangaha kandi mu by'ukuri urabona iyo umwigaragariza cyane akenshi kuvuga ijambo no birakugora cyane kuko ni umuntu umenyereye cyane ni umuntu wumva yuko icyo yakubwira cyose muri aba best friend muragikora ku kanya kuko ushaka kugira ngo umunezeze ariko kuri ubu ngubu kuko ushaka kugira ngo ibintu bihinduke igakuvuga no mu gihe akuzaniye ikintu icyo ari cyo cyose yumva yuko kigomba gukorwa ibi byaba ari ibintu biri simple cyane ashobora no kuza iruhande rwawe akakubwira ati ese ko mpanga yuko iyi weekend twajya aha hantu cyangwa se ko ndi gupanga yuko uza kundeba uyu munsi n'uyu ukamubwira uti kuri ubu ngubu ntabwo ndi kuboneka kuko hari ibintu bindi nkugiyemo so kuba rero umuhaye iyo no muri make biratuma ugira value imbere y'uwo mukobwa afate yuko muri makeya washyigikiye ibitekerezo bye cyangwa se opinions niba aguhakanye so icyo ni ikintu rero nakubwira yuko cyongera ya umuriro cyane mu rukundo mwereke yuko muri iyi minsi urimo urabura kuko hari izindi gahunda ufite sibyo ntabwo uri wa muntu mu by'ukuri muri kano kanya ushaka kugira ngo mwigaragarize yuko nta plan y'umunsi ufite so mwereke yuko ufite gahunda nyinshi kandi hari ibintu byinshi ushobora kuba uhugiyemo ariko bitavuze ngo ugiye guterera iyo ngiyo ibintu byose use nkaho bikase mbese use nkaho winjira unasohoka winjira usohoka muri makeya ukoresha ibi bintu byose ndi kukwereka
kuvuga no rimwe na rimwe ubundi ukavuga yes ariko umwereke yuko hari ikintu ushaka kugira ngo uhindure kugira ngo akibone ikintu ahangaha cya kabiri reka akwifuze muri izi nzira zikurikira ngiye kukubwira sibyo ikintu cya mbere panga umusohora rimwe na rimwe sibyo birashoboka yuko mwari abantu mugendera mu kintu cya groupe cyangwa se you know muri inshuti zisanzwe ariko ntabwo mwari mwagera hahandi ushaka gutekereza uti reka musohore uzarebe iyo usohokanye n'abantu burya bitandukanye nuko usohokana n'umukunzi wawe hari uburyo witwararika hari uburyo hari ahantu ugomba kuba wagana you know hakerekana yuko hari ikintu cya special mushobora kuba mugiye guhuriraho cyangwa kuvuga sibyo ntabwo uzamutwara nko mu ahantu hari urusaku rwinshi cyangwa se ahantu you know hagendwa cyane ariko ushakije ha hantu hari class hari ahantu uzi neza yuko ashobora kuba akunda ko ashaka kubakunda gusohokera ukabona iyo opportunity ukamutwara muri mwembi nta wundi muntu icyo ni ikintu cyiza so icyo ngicyo ukagikora rimwe na rimwe apana buri gihe kuko nugikora uyu munsi akabona uburyo witwararika akabona uburyo wamuganirije uri serious cyane ibi ni ibintu bizatuma mu by'ukuri abyifuza cyane ati wow icyama cyagiye yansohoye uburyo twaganiriye uburyo yari yaje yambaye uburyo yari yamganirije bikongera bikaba so ni ukubikora rimwe na rimwe ikindi ahangaha mubwire ko hari byinshi bikunyura mu myitwarire ye iyo utangiye kumubwira yuko hari ibintu urimo urabona bikunyura cyane kuri we surtout imyitwarire nk'ubuge nka bote you know n'ubugira uti ubwiza bwawe amataye yawe cyangwa se bla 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 ibintu byinshi ntubigemo ibyo ngibyo ahubwo wibande cyane ku myitwarire ye kuko icyo ngicyo ni nkaho uriho uramuha compliment kandi mu by'ukuri ubona yuko akwiye birashoboka yuko uyu mukobwa muri kano kanya ashobora kuba aguserereza kuko ari kubona impinduka uri kumwereka kano kanya urugero akavuga ati ariko ibi bintu uri gukora ni ibiki kuki uri kumbwira amagambo nk'aya ngaya guys hagarara kuri iryo jambo ntupime gucishe hirya no hino usa nkaho uri kubihakana cyangwa se ufite isoni birashoboka ko ushaka kumubwira uti oh ufite umusatsi mwiza cyangwa se ukamubwira uti oh nkunze iyo kanzu yawe kuko ikubereye uyu munsi yakubaza ati kuki uri kumbwira amagambo nk'ayo ngayo kuki uri kuvuga ibintu nkaho cyangwa kuvuga ikintu gituma hari ngukunda ugomba guhagarara kuri iryo jambo avugiyeho ukamubwira uti ya iyi kanzu ndabona wambaye irakubereye cyane niyo mpamvu mbikubwiye so iyo abonye yuko udashidikanye cyangwa se usa nkaho ugize ubwoba kuri icyo kintu cya compliment wari umuhaye ukabona yuko wisubiyeho kandi wari ukivuze koko kikuvuyemo ya bihita bimuca intege ariko iyo abonye yuko mu by'ukuri uvuze uri serious ya ahita avuga ati ibintu birimo biragenda fata iyindi ntera ikindi ahangaha gerageza utangire kumukoraho buhoro buhoro iki ni ikintu cyiza cyane kizatuma gukumbura cyane kuko mwari inshuti you know wari uri aho ngaho uri guseka cyangwa se you know mugendana mu you know wifata uko wifata kose ariko kano kanya nuhindura ubu buryo ugatangira kugerageza kumukoraho iyo watangiye kumwiyegereza ukamukoraho you know ugatangira kumufata nk'ibiganza niba mwambutse umuhanda cyangwa se muri gutembera hamwe ukamufata ibiganza ikindi ahangaha niba ubona hari akantu kari mu misatsi ye you know ugasa nkaho ukavanyeho ikindi you know ukamukora nko ku bitugu donc iyo touch urimo urakoresha ifite imbaraga nyinshi cyane mu gutuma ahindura kuko ni ibintu bidasanzwe ari kubona uri kumukorera kuko hari ahandi bishobora kuba byaganisha so mu gihe rero ubikoze nabyo si ukubikora buri gihe ubicishamo rimwe na rimwe noneho bigatuma mu by'ukuri agukumbura cyane yuko wakongera ukamukoraho wakongera ukamufata ikiganza you know wakongera you know touch ntoya cyane irahindura ibintu byinshi muri uwo mubano wanyu umwegereye muri ubwo buryo butoya cyangwa se you know bworoshye mu by'ukuri umuha nawe okazio yo kuba yarambura ukuboko nawe akasa nkaho akwegereye agatangira kugukoraho buhoro buhoro bikaza ya mood igatangira kuza buhoro sibyo
Ikintu cya gatatu ahangaha ni kihe? Tangira umubaze ibibazo bisa nkaho bimuhishurira cyangwa se bimuha clue y'ikintu ushaka kuganisha. Wa mubaza uti kuki ukunda kunganiriza cyane? Ubu umubajije iki kibazo mu byukuri biratuma atekereza cyane ati ariko se uyu muntu cyamajije ikibazo kandi twahora tuganira. Azaguhereza igisubizo mu byukuri kikwereka uburyo uri important cyane mu buzima bwe, which ni ikintu cyiza cyane kuba guhereza umwanya wo kuganiriza. Ya icyo ni ikintu cyiza cyane. So umubaze icyo kibazo. Ikindi umubaze uti kuki unyitaho cyane. Igisubizo icyo ari cyo cyose araza kuguhereza mu byukuri hari ikintu kiraba kihishe inyuma kandi araza gutekerezaho mbere yuko agusubiza icyo kintu. Ikindi wamubaza uti kuki numva ngukumbuye cyane iyo tutari kumwe, sibyo? Iki nacyo ni ikintu cyiza cyane kimugaragariza n'icyo ushaka kuvuga kano kanya kugira ngo abashe kumenya uburyo uremereye. Ikintu cya nyuma ahangaha wamubaza uti ese waba ubona nawe ko hari ikintu kiri hagati yanjye nawe? Ya ahangaha mu byukuri ntago azihangana noneho azavuga ati ya ibi bibazo bimbanye byinshi cyane ahasigaye reka nanjye mbigusubize. Mu kugusubiza rero mu byukuri niba warangije gukora nyiri ibintu byo maje kuganiraho haruguru aho ngaho mu byukuri azagusubiza ibintu nawe bikunezeza umutima. Ikintu cya kane ahangaha igirire icyizere. Yumve ko ufite ubushobozi muri wowe bwatuma mu byukuri wegukana uwo muntu cyangwa se ugera kuri buri kintu cyose ushaka. Hari video nyinshi cyane mbivugaho, ndaza kubasigira imwe mu byukuri yibanda cyane kuri skills ugomba kwitoza kugira ngo you know wegukane umukunzi wawe. Ndaza kuyisiga aho ngaho kugira ngo wirebe. Ite cyane ku kintu cya eye contact cyangwa se uburyo mwitegereza. Kuri ubu ngubu ushobora kuba mwaganiraga you know ibintu byose bisa nkaho bisirya kino ariko muri wowe wumva neza yuko hari ikintu kiri guhinduka. So kuri ubu ngubu mu gihe uri kumuganiriza be serious, mwitegereze mu maso mu gihe uri kumuganiriza. Niba mwaganiraga ubona yuko you know mwicaye ahantu hamwe muri kuganira mwisanzuye, ushobora kuba uri kuganira ufite telefone mu ntoki uri gucekinga ibintu biri gutambuka hirya no hino nawe ari mu bindi. Kuri ubu ngubu gerageza umwereke yuko ibyo atari byo uhugiyemo kano kanya ahubwo wifuza kugira ngo aguhe attention cyangwa se nawe uyimuhereze. So mu kumuganiriza rero nta handi ubibonera uretse kuba utuje kandi umwitegereza mu maso. Mutega amatwi cyane mu gihe ari kukuganiriza. Ni kenshi iyo ufite crush cyangwa se wumva yuko wifuza yuko ukundana n'uwo muntu, akenshi uravugishwa ukavuga ibintu biri hirya no hino, inkuru zitandukanye cyane, ukibagirwa yuko mu by'ukuri uwo muntu uri iruhande rwawe nawe afite ibintu akeneye kuba yakubwira kugira ngo utege amatwi. Nubona rero aje akubwira ibintu mu by'ukuri, ashobora kubwira ubuzima ari gucamo, ashobora kubwira abantu bari kumutereta, ya just be a good listener. Mutega ugutwi umwumve mu by'ukuri, ya umusubize wabanje umutega amatwi. Icyo ni ikintu cyiza cyane kizagufasha gutuma abona yuko mu by'ukuri hari ikintu kiri guhinduka cyane muri wowe. Ikindi gira intego ushaka kuba uri kugenderaho mu buzima, ntube wa muntu uzinduka buri munsi ushaka kugira ngo muhure kuko hari ikintu ugiye gukora kano kanya. Shakisha ikintu ugomba gukora, reba siporo se niba hari cyo wahindura ku buzima bwawe, ibintu bishobora gutuma attraction yiyongera, niba se bishoboka yuko ufata ibintu ukunda cyane wumva yuko ushobora gukora, urugero kuba waba uri gukora imikino ukunda, kuba waba urimo urasoma ibitabo you know, abone yuko hari impinduka iri kuba cyane muri wowe, kwidevelopa nyine wowe ubwawe abibone ibyo ngibyo. Imyambarire yawe ibe noneho itandukanye n'ukuntu yarakuze. Kuri ubu ngubu ugomba guhindura style yawe, bitavuze yuko uri kuyihindura kugira ngo ahari akubone, ahubwo kwiyitaho ukumva uti ya namugeragaho nambaye uko nishakiye, ariko kuri ubu ngubu kuko hari ikintu ushaka kugira ngo ngereho ngomba guhindura ibintu, ngomba kugenda nambaye neza, nakarabye, nisize neza you know, ku buryo abona yuko hari ikintu cyahindutse you know fizikuma kuri njyewe.
So icyo rero ni ikintu cyiza cyane kiraza kugufasha ku buildinga cyangwa se ku boostinga confidence yawe ruhande rw'uwo mukobwa. Wirinde kuba wahindura uwo uri we kuko ushaka kugira ngo mu by'ukuri akwemere. Akenshi iyo ubona yuko ibintu bigiye gufata iyindi nzira ushaka gushaka inzira tuma ubeshya cyangwa se ukora ibindi bintu kugira ngo mu by'ukuri umwemeze. So icyo ni ikindi kintu ugomba kwirinda cyane mu kuba wamwiyereka uko utari, sibyo? Ikintu hano cya gatanu iki ibuka gushimira. Iyo ushimiye utuntu dutoya ashobora kuba kwereka cyangwa se ibintu ashobora kuba akugaragariza muri uwo mubano wanyu w'ubucuti, ni byiza kwibuka yuko hari umuntu mu by'ukuri washimiye ikintu ushobora kuba wakoze. So mushimire, ibyo biramwereka yuko mu by'ukuri ufite umuntu muri wowe. Ikindi mwereke yuko uri umugwaneza, you know, cyangwa se uri umuntu uri kind. Ikindi mwereke yuko uri umu gentleman, fungurira urugi. Mwereke yuko mu by'ukuri nta kintu, you know, yagombye gukora, you know, uri aho ngaho iruhande rwe mu gihe wumva yuko ushaka kugira ngo umugire umukunzi. Mu by'ukuri itwararike nk'uko ubona abandi bakunzi bamera. Urabona kuba umufunguriye urugi niyo mwaba mugiye muri restaurant, you know, ukihuta ugafungura urwo rugi. Kuba se agusezeye, gerageza umuherekeze umugeze aho wumva yuko ari safe. Gira ukwihangana. Guys, niba hari ikintu kivuna cyane ni ukuba wahindura umuntu wawe usanzwe uzi yuko ari umucuti wawe usanzwe kandi ukamuhindura umukunzi. So bifata igihe, ntabwo ari ibintu bihita biba ako kanya. Mu by'ukuri mu buryo ugenda umwigaragariza, ntabwo wavuga uti nyuma y'icyumweru arahita ampereza urukundo. Uko approach waje umwereka bwa mbere yari ibintu by'ubufriend. So kuri ubu ngubu rero izi skills zose ndi kuguhereza nizo zigufasha kuba aza akubona nk'undi muntu umufitiye kuba wahindura ibintu byose, bigatuma habaho ikintu cya attraction. Kuko attraction itabaye nta kintu na kimwe gishobora kuba cyakomeza muri uwo mubano wanyu. So koresha izi tips zose ndi kuguhereza kugira ngo zigufashe kuba wagera kuri iyo ntego yawe. Ikindi nubona yuko mu by'ukuri hari ibintu uri kumwereka ukabona yuko, you know, ntabwo bimurimo cyane, keep trying. Ntucike intege kuko niba mu by'ukuri umwishimiye kandi ukamwereka ibi bintu byose, nta kabuza biraza kugerwaho. Bisaba igihe, ntabwo bihita biza burakeye abaye umukunzi, sibyo? Ikintu hano cya nyuma ni ikihe? Menya ibintu ashobora kuba akunda n'ibintu ashobora kuba yanga, sibyo? Iki kintu cyo ni cyiza cyane kuba unamuzi, uramusobanukiwe neza, uzi ibintu bishobora kuba bimubangamira, uzi ibintu byinshi cyane bishobora kuba bimushimisha. Uyu ni wo mwanya wo kuba wabimwereka uti ndabizi ko wishimira ko dukore iki n'iki n'iki n'iki, reka tugikore. Noneho ugere ikintu nkunda cyane hano, iyo ushaka kugira ngo uhindure umuntu wawe umukunzi wawe. Aha ngaha nubona kwegereye asa nkaho ari kuganya cyangwa se afite ibibazo bitagenda neza mu buzima bwe, abantu bamutesheje umutwe cyangwa se abantu yumva ko afitiye amarangamutima bikanga, you know, araza byose akabikubwira. Kuko nk'uko natangiye mbivuga, mwarangije gukreatinga cya kintu cya friendship kabisa kirimo indani cyane. So aha ngaha uramwegera ukamubwira uti, you know what, no more stress, ndi hano kubwawe, tuza mu by'ukuri icyo wakenera cyose ndahari, kandi nakwifuza kugufasha kugera ku kintu wumva yuko mu by'ukuri cyagufasha muri uyu mwanya. Iri ni ijambo rero rizamushyindura cyane kuko abona yuko umwitayeho ku rwego ruri hejuru. Udashaka kugira ngo ubone yuko amarangamutima ye ajya hasi, ahubwo wifuza yuko yamererwa neza umunsi ku wundi. Ni ibi bintu rero ukuzaga kugira ngo umubwire, bizira yuko hari uwo birafasha cyane. Abo bantu banyisigiye comment nyinshi cyane mwifuza yuko nabagezaho iyi video, nizere yuko nsubije ibi bintu byose kandi biraza kubafasha. Waba se nawe ufite ikibazo ushaka kugira ngo umbaze aho hasi
byose muri comment wa kinsigira muri ibintu byose maje kuvuga nikiye kintu wumba yuko burahita ushyira muri uwo mubano wawe n'inshuti yawe ushaka kugira ngo ahinde umukunzi wawe ndishimira cyane kumva umbwiye iki kintu cya gatanu cyangwa ikintu cya kane ubwo kubikiraza kumfasha aho hasi muri comment ukinsigire kandi nizere yuko biraza kugenda neza niba ufite ikindi kintu ushaka kumbwira wakinsigira aho hasi muri comment ikibazo kireke cyose ndaza kugisubiza nkuko mpora mbikora naho uta rero imana ibarinde aho muri hose cyacu.